Nyuma yaho baje kumpamagara, fils arampamagara ambwira ubutumwa yabonye kuri mama no muri rusange ni abana ni barabaha. Hey, okay, ubwo numuhanuzi. Yari umuhanuzi en fait. Eh. Noneho fils amaze kumyerekwa twaje kumenyana, arambwira ati kubera ko Imana igufiteho umugambi, urumva wanyuze muri byinshi. Oya, tambwira yuko yaje kwihanurira. Uzaze muri afate. Kono mu rugo babanje kutashaka kubyumva, aravuga se basi mwabijyanye gake. Kubera iki mariage yaba huti huti, ntandufite, nta kiri kukwirukansa. Urumva biba bigoye n'ababyeyi kumubwira muri cyumweru ngo hari irembo, irembo baryitegura nk'ibintu bigiye kuba ubukwe. Ninde wazanye igitekerezo cy'uko mwahita mukora ubukwe direct? Ubwo na bapapa rero twabumvishaga tubabwira ko rega ni Imana yatanze itariki. Nabwiye mama, ndamubwira ngo mama namenyanye n'umuntu witwa fils, turakundana, ejo bundi bazaza gufata. Aravuga se umuntu tutazi, kubera iki se byo mwahita mubyihutisha? Turabyumva abo muntu bose bakundana ntabwo bamenyana. Mumaze icyumweru kimwe muhita mukora mufata irembo? Irembo ntabwo twari tuzi, ubwo twavuga ko tutari tuziranye neza. Yes, ariko irembo ryahise riba le 5 z'ukwa 10, numva twamenyanye le 24, nawe bari iminsi yaciyemo. Ngiye gukora mariage byari bintu. Ati yasaha y'ibare bisubirije icyarimwe. Yes, abantu bati iyi ni finale y'ubuzima bwa Anne. Ko mirongo twari tuzi ko hari season 2. Ntabwo yari finale. Ntabwo yari finale. No, ari ari sinigwe ni season 2. Kuko musaza njye nje mvuga ati Anne wakoze ubukwe, twese turavuga ngo finale. Imana itanze finale. Bwari bwiza. Gikomeretsa cyane ni ukubana n'umuntu mutakundanye. Kandi nanone wabyishakamo kubera ibintu muhise mucamo, wenda na kamere utazi, na karakteri utazi, kubyakira bikakunanira. Ntabwo mwagerageje kubyishakamo hagati yanyu ngo mwishakemo urwo rukundo wowe nawe? Ndavuga ngo Mana, uri Imana ishobora byose. Uri Imana yankuye aha n'aha. Uri Imana yampaye urushako n'ubwo rutagenze neza. Ariko nagiye mbona ineza yawe kenshi. Ndakwinginze ngo nungirira neza ukanshira inzira gusa zo kuva aha hantu. Bayo nanjye nagize urushako, ariko ubu ngubu ndi mu mategeko, ndi muri Gatanya. Oya se, ubu muri mu rukiko? Yeah. Kazi aho muherereye hose, mwe mukunda kubona arkwi mu biganiro byacu kuri Rere TV, nge ndiye mpinga ibisanzwe. Nguhaye ikaze nanone. Uyu munsi twagize umugisha udasanzwe, tubahaye ikaze. Murakoze. Nitwa Iradukunda Anne. Mm. Mfite imyaka 30, mfite n'abana babiri. De? Ese nono kuki abenshi ntabwo bakunda kuvuga imyaka yawe? We kuki uri fieri yabyo? Imyaka yanjye nta kintu ntwaye, ikindi kandi mba numva umuntu yakwivuga akivuga nyine wese. Ego. Rero mu bigize umuntu n'imyaka y'ibiri muhantu ushobora kundeba akanyibaza, wenda akavuga se afite imyaka ingahe, ariko iyo natangiye nyivuga biba ari byiza ntabwo abyibaza. Okay, Anne tuguhaye ikaze rero. Yego, uragaragara neza cyane. Murakoze cyane. Yego, uyu munsi turi bwaze kwigana ndetse na Anne. Hano hanze hamaze igihe ibintu biri kugenda bivugwa, sinzi niba ujye ubikurikirana. Ikintu bita ihungabana gikomeje kuba ikibazo cyane mu muryango dutuyemo. Ihungabana nanjye ndabyumva, mana yanjye biteye ubwoba. Ntabwo byoroshye ni ukuri. Yego. Ejo bundi mu karere ka Gatsibo, abantu banyihanganira impamvu ngiye kubabwira iyi nkuru niyo tugiye gutangiriraho mu kiganiro cyacu, kugira ngo tuze kugereza umurongo uhamye. Mu karere ka Gatsibo hariyo umwarimu kazi yagiye muri banki zino z'abarimu, umwarimu sako ajya kwaka inguzanyo ya miliyoni 2 yo gukemura ibibazo by'umuryango byugarije umuryango we yari yubatse n'umugabo. Mu kuzizana ari inguzanyo yagomba kwishyura mu gihe kitarengeje hafi nk'imyaka ingahe ine gutyo, wenda reka twe kugarikira imyaka. Noneho za miliyoni 2 azishyira mu rugo. Mu kuzishyira mu rugo, umugabo arangije atazifata ajya kuzikwamo undi mugore, arongora undi mugore. My God, biteye ubwoba. Emi, umugore arangije, ibaze ibyo bintu ari wowe bibayeho. Umugore arangije w'umwarimu kazi ahita yiyahura. Birumvikana. None se ari gukora iki? Yumvise nyine nta bindi byiringiro by'ubuzima afite. Tekereza nawe, kugira ngo uvuye kuguza inguzanyo yo kugira ngo ibafashe mu rugo rwanyu,
mugiraho mugera umugabo akajya kuyitangamo inkwano ngaho tekereza nawe byaramurenze ariko biteye ubwoba bintu birababaje birababaje cyane birababaje abantu muri iyi minsi bafite agahinda karenze uko nose nk'uwo nguwo koko nawe nawe mbwira ari wowe n'ukuri urumva ibyo bintu biteye ubwoba depression ko numva iri ku yindi level hano hanze by'umwere ko no murushako byageramo bikaba ibindi bindi eh depression iri ku rwego rwo hejuru hari umukobwa nanjye sho bundi yaje kundeba arambira ngo ane mfite depression mfite agahinda kandenze gakabije birandenze ndamubwira se agahinda wagatewe n'iki arambira ngo ibaze mfite imyaka 30 barumuna banje barashatse inshuti zanjye zarashatse ni njye usigaye ndangije ndamubwira ati se none umva ko urushaka kwirukankira gushaka ntago wari wasaza mfite ntago ryari ryarenga imyaka 30 ntago ari myinshi cyane ariko iyo bakoga muri iki gihe bayigezemo kubera aya makwe turi kumva emi nubwo batari kubyumva buryo uko amakwe ari menshi niko na divorce ari nyinshi warabyitegereje oya ibyo bintu se njye ahubwo nsigaye mbona na divorce ziruta amakwe buriya uvuganye n'umuntu wo mu rukiko nawe akubwira ati baba bafite ibirego ibyinshi ni bya divorce ubwo ndaje ndamubwira ati se ntago ureba gushaka ntago aricyo cyangombwa ni ibintu umuntu yagakwiriye kugendamo gake yes gushaka ni byiza kandi umugogo wese n'umugabo wese yaremewe kuzashaka keretse uzashaka kwifata nka Paul ariko gushaka kuba ku muryango ni ngombwa ariko nanone ukabigendamo gake gake arangisha arambwira ngo no ngo ibyo ntago nshobora kubyumva ngo ngewe niba ari uwo mugabo wo kunkubita zankubite niba ari uwo kunsindira zansindire icyo yankorera cyose ariko mbone nanjye namba ya gatimba nk'abandi usikire namushubije emi aramubwiye ngo urimo uravuga ibyo utazi ufite iyo utaragera mu kintu ntago ushaka kucyumva abakobwa benshi muri iki gihe iyo wumvise ngo ingo ziri gusenyuka ziri gutandukana cyakagendera mu kigali ngo kanaka yashatse niyo wumvise ko ingo ziri gutandukana bo bahita bumva ko hari ikintu barusha abo bantu bazivuyemo akahita yumva ko hari ikintu azagenda gukora kirenze akajya gukosora akajya gukosora izananiranye ariko burya umuntu utari wagera mu kintu ntagashaka kucyumva uko kiri kubwira undi ngo ihangane biroroha kandi nanone gutekereza ngo nzihangana birakorohera ariko iyo wagize muri iyo situation nubwo ushaka kumenya koko ngo iyi situation nyitwayemo gute bimeze gute naramubwiye ngo gutekereza kugomba gushaka ntago ari bibi kandi kicara ukabwira Imana ko igihe cyawe kigeze cyo kuba yakugirira neza nawe kuba ku muryango ntabwo ari bibi ariko gake guhita wisabira ibyo bintu byose ntago uzi niba nugera koko muri iyo situation uzabyakira nk'uko uri kubitekereza nurese ane ku ruhande rwawe kuri side yawe turi kubona bamwe bakunda gusezerana batabanje gukundana reka tubivuge gutyo sibyo umuntu ukajya kubana mutaziranye ejo bundi tukajya kumva ngo zagatanya cyane ngo ngono umushuti wawe udereje urugero kwinjiye gutya abantu bwo babyumve neza tujye kuganira ku bibazo by'umwihariko ihungabana rikunda kugaragara mu miryango ari twebwe twabigizemo uruhare sometimes yego abakobwa ugasanga bikunze kubaho kuko umuntu mukurikiyeho ibintu ugahita ugenda wenda uri bwaze kuduherezaho urugero kuko wenda ushobora kuba warabiciyemo ubona ari iki kiri gutuma abantu birukanyira kuba bahita bajya mu rushako direct hatabanjemo kubanza kumenyana hagati yabo ngo umuntu amenye undi nubwo nawe amenye undi ijana ku ijana urugero wihere kuri wowe reka nkuhereze urugero kandi rworoshye kuko ibyo bintu ndabyumva cyane ni na erreur ikomeye burya iyo kuvuga ibintu uzi byakubayeho wifiteho ingero ubivuga neza cyane ubyumva cyane ubu bifilinga ufite emi ibyo bintu byambayeho nanjye nagize urushako ariko ubu ngubu ndi mu mategeko ndi muri gatanyi oya se ubu muri mu rukiko noneho ibase ko twebwe urumva nakoze mariage muri 2018 mu kwezi kwa 12 ariko mariage yarangiye muri 2020 urumva ko nta gihe kinini twamaranye noneho rero ikintu kiri gusenya ingo cyane icyo kintu cyo kuba abantu bashaka bataziranye kuko rwatangiye tubwira yuko uri umu female
ntago rwabyinjiramo neza rwitangirira ni rankuru none reka tubije mu depo byatangiye bite kubera icyo utari kumwe n'umugabo magingaya urumva reka nse nkugutangiriraho ku buzima bwanjye gato kugira ngo wenda n'umuntu dukurikirana abyumve neza n'ibyo n'impamvu iyo gatanya iri kubaho sure jewe navutse nk'abandi bana bose ndakura nkura n'ibigeragezo byinshi fite ibice byinshi by'ubuzima niba navuga ngo njya mbona ari amasezo kumwumvuga ngo season ya mbere season ya kabiri season wagize muri rya hungabana fite nanyuze mu buzima bwinshi ariko nago bwose ngiye kubuvuga ahangaha wenda nzagira ikindi gihe babwira igice cy'ubuzima bwanjye ariko nashakaga kubaha muri make kugira ngo mwumve icyageze kuri urwo rwego rw'urushako yego shuba no kuvuga ngo nagize imyaka 11 mpora n'ikibazo cy'abarozi mpora n'uburwayi byabanje urumva byabanje kuba amayobera tujya kwa muganga bayoberwa ibyari byo urumva ukuntu narwaraga byari uburwayi emi nawe ushobora kumva ni ibintu bidasanzwe bisanzwe biri normal ntago byari bisanzwe ntanubwo byari normal kubera ko narabyimbaga amaguru akaba paralize nkicara mu gare nashobora guhagarara yego amaboko agafatana akabyimba gutya agahinarama nafatanaga amenyo nkamara wimwa ntarya ntunzwe n'icyushyu gusa gukuruza kukayiko amezi 8 yararangiraga hari igihe harangiraga 8 hagacamo nk'ibyumweru 2 agafatanuka ubundi hakarangira 6 ubundi n'amaso akabyimba agafatana agahuma nzaguha amafoto nkabimumye nkamara igihe kinini ntashobora kureba yego ubu urumva byamfataga ama etape niba uyu munsi meze gutya ubundi nkaba urutirigongo kare ntashaka kweguka urumva banyambika pamperse nsobaho ndi nitumaho ndi kandi ndi inkumi ibyo bintu ndagenda mbibamo imyaka 17 urumva natangiye kurwara mfite 11 none ngeze muri 2018 kuko byari ibintu by'amayobera rimwe na rimwe nigeze no gusaraho ubundi nkarwara ibibyimba bikaza nkanga hano hamera gutya amezi 3 manitse amaboko igihe cyagera imana yashaka kunduhura tukabona birijyanye uko byaje twarabijyanye kwa muganga magashyiraho ya miti ituma bishyari kanga guturika mbese n'ubuzima burebure kandi butangaje imana yonyine niyo yaje kugira ikibikora uko twagiye kwa muganga twagiye ahantu hose hashoboka aho ahashoboka hose twagiye kuhivuriza ariko bigira gute biranga Imana niyo yonyine nta muganga tutahuye abikinyarwanda aho muri Tanzania abi Burundi abahehe kwa muganga aho bari baradusezereye bahura babona nyine zarabacanze bageza cyano muri scanner none wangeze muri 2018 mu kwezi kwa 5 nibwo nabaye nkukize urumva impamvu ze ngo nibwo nabaye nkukize nuko n'ubundi nyuma yaho byongeye kugaruka ariko iryo gihe nari narafatana amenyo maze igihe amaguru yarabaye paralize adakora ariko n'urutirigongo rudakora mpora ndyamye bezo zose nzikorera aho ngaho n'amaso yarabyimbye yarahumye urumva none byari byaranziyeho noneho rimwe byari ibintu teye agahinda abantu barazaga bakarira bagasenga igihe kimwe ari nijoro ngiye kubona mbona Imana irampagurukije ndakira icyo gihe nkize byabaye ibintu by'igitangaza muri 2018 mu kwa 5 kandi natangiye kurwara muri 2006 urimaraje gihe nyabo imyaka myinshi kabisa nari narihebye nzi ko nta bundi buzima buri nyuma yaho ngaho nyine ubwo maze gukira mu kwezi kwa 5 natangiye kuvuga Imana kuko numvaga Imana inkuye ahantu kure ahantu umuntu atabasha kugukura yonyine yakwikuriye nangira kujya njya mu macaci nkavuga imana abantu bakantumira bakambwira ati dusenga ubu uzaze kudusura uduhe ubuhamya gutyo bigeze mu kwezi kwa 9 nko mu 24 ndabyibuka nibwo baje kuntumira mu cyumba cy'amasengesho cy'umuhungu witwa Gafisi icyo cyumba cyari kizwi Musanze cyabaga mu kizungu nagiyeyo ngezeyo mvuga Imana nditahira nyuma yaho baje kumpamagara fise arampamagara ambwira ubutumwa yabonye kuri mama no muri rusange nigerekwa ehe okay ubwo ni umuhanuzi yari umuhanuzi en fait
noneho fisa amaze kumyerekwa twaje kumenyana arambwira ati kubera ko Imana igufiteho umugambi urumva wanyuze muri byinshi oya tambwira yuko yaje kwihanurira uzaze muri afate oya komeza wumve inkuru emi ati uzandumva nshaka kuzaza muri timu yacu tukajya tujyana gusenga tugasengana urumva nakundaga ibintu bya fresher kandi we yarameze nka hari umu ADPR ntago business ko niba icyo giye yarakiri muri ADPR ariko yavuga ko ari umu ADPR kandi ko abantu basengana nawe ubwo yarafite icyumba iwe we yarafite icyumba ahantu yaratuye ngo kizungwa ariko kidashimikiye kuri ADPR birahari byinshi yego noneho mukajya mujya guteranirwe tukajya tujya guteranirwe rimwe na rimwe tukajya guterana n'ahantu mu butayu atangira kukwiyegereza te ubwo icyo gihe habaye nyine akantu Imana urumva abantu bajya gusenga buri munsi bajya guterana Imana ivugana nabo. Nabakoze bawo nta veke no roho pastor. Ubwo Imana yahise iduha ubukwe duha mariage yari yihuse. Oya uretse gato. Ninde waguhanuriye yuko uwo nguwo uri kuvuga ariwe uzakubera umutware. Ni wowe waje kukubera umutware ninde waguhanuriye. Urumva we yarafite ubuhanuzi yampaga ku giti cye ariko abantu bo muri timu ye nibo bamanuriye ubukwe cyane ubwo ni inshuti ziwe ni timu y'abantu basenganaga hari yacimo igihe kingana gute muziranye we nawe Yesu we ni icyumweru kimwe emwe icyumweru kimwe umuntu arakubonye ahise akwihanuriraho yuko ari Imana Donke we ntago yanyihanuriye ngo ambwire ngo yaje mu shuti ze kameme birumvikana ntago twamenya ari ibiki se wasanga nizo shuti yewe ndimana ari zibwiye twamenya ari ibiki reka dukomeze nta kibazo mugize gutyo arakura mu busesenguzi bwe ariko nuko nguko byagenze hanyuma ubwo ni mu kwa 9 mu 24 mu kwa 10 bahise baza kumfatira irembo mu kwa 10 tereke 5 pardon Niba ndi kubyumva neza na wundi muntu mwari mufite muri kumwe mu relationship no urumva nta muntu niki cyatumye wowe uhita ubyemera mukakundana nuko niki afata urumva emi nibyo twatangiye tuvuga by'abakobwa b'iyi minsi urumva ngiyewe nari naratakaje deja ikizere n'ibyiringiro vuga ati byarakiri kunjyana noneho nubwo ari njyamye harabasaga kamarura akavuga ati rwose uzakira ukore mariage imana izagukorera ibitangaza noneho ngo mbisanisha nibyo ngibyo ndavuga ati yashobora kuba ari ya mariage bambwiraga ko ninkira nzakora cyane ku buryo nabwiye mama ndamubwira ngo mama namenyanye n'umuntu witwa fisi turakundana ejo bundi bazaza gufatira akora ibi n'ibi aravuga se umuntu tutazi kubera iki se byo mwahita mubyihutisha turabyumva abantu abo muntu bose bakundana ntago bamenya mumaze icyumweru kimwe muhita mukora mufata irembo irembo munaziranye muhita mujya ntago twahi tuzi ubwo twavuga ko tutahi tuziranye neza ariko irembo ryahise riba le 5 z'ukwa 10 numva twamenyanye le 24 nawe bari iminsi yaciyemo dukomeza ubwo irembo riraba ko no mu rugo babanje kudashaka kubyumva baravuga se basi mwabijyanye gake kubera iki mariage yaba huti huti ntandufite nta kiri kukwirukansa urumva biba bigoye n'ababyeyi kumubwira muri cyumweru ngo hari irembo irembo baryitegura nk'ibintu bigiye kuba ubukwe ninde wazanye igitekerezo cy'uko mwahita mukora ubukwe direct ni fisi kuko yaravuze ngo Imana yamuhaye amatariki arambwira ngo Imana yamuhaye amatariki arayimbwira itariki twakoreye ubukwe mu kwa 12 arambwira Imana yambwiye ko ntazarenza uyu mwaka tugomba gukora ubukwe mu kwa 12 izi tariki ni Imana zinyehere no mu cyumba cy'amasengesho bari muhanuraga n'abantu benshi basengana bari kunyumva barabizi neza ko fisi Imana ngo yari yaramuhaye itariki y'ubukwe ubukwe burabaye ubwo n'abapapa rero twabumvishaga tubabwira ko rega ni Imana yatanze itariki Imana yavuze ko ubukwe bugiye gucaho nk'umuyaga nyine ubukiyeho nk'umuyaga none urumva ababyeyi nka wa mwana umaze imyaka myinshi arwaye utarabonye ibyishimo wa mwana nyine badashaka kubabaza badashaka gutoneka uyu mwana wacu yarababaye yagize ute bagerageza
kugendera muri iyo ritima ariko bavuga ati reka tubihe imana wenda ubwo imana mukijije ubwo ni nayo ariko urumva ko nabo ntago bari bari gushaka gusa bari bafite imigihu akantu kakoba kakoba nako kaburamo kabantu bakuru nuko nyine nari wa mwana wahuye nihungabana nyine nibibazo tukatireka tureke kumubaza kubera ibibazo n'ingorane banumwumve numva ko nemeye bitewe na situation nari mazemo imyaka no kwa kundi kutigirira ikizere ubone ko hari ahantu wazagera tavuga ati buri imana ibikoze ibikoze inkore y'ibitanga kuko n'umuntu wese wabyumvaga ngo hanagiye gukora ubukwe ntago yabyumvaga ni ibitangaza mu bindi ane hari none hari n'abatari baramenye ko nakize bakinze muri ya ritme ko numva uwo mwaka nakize ni nawo nahise nkora mu bukwe bakavuga ati ane se yarakize abantu benshi baraje mu bukwe bwanjye bahuruye bari kuvuga ati kuturebi anagiye kwambara gatimba ane tuzi mu kagari ane tuzi aryamye bamwambika pampers ahora kuri ane tuzi muri byaye bavuga ane agiye gukora mariage byari ibintu ati yasaha yibare bisubirije cyarimo yes abantu bati iyi ni finale y'ubuzima bwa ane ko mirongo twetuzi ko hari season 2 ntabwo yari finale ntabwo ari finale no ari ari senigo ni season 2 kuko musaza ngiye n'ivuga ati ane wakoze ubuke twese turavuga ngo finale imana itanze finale bwari bwiza gaba yisa naki namana niza ibintu byose bya trebye abaye ubukwe no kuvuga ngo ibaze bya bintu satana atinjiyemo ngarwanye habe no waje ngaburwanye habe no waje ngabugiramo amagambo nabyo bindi byose byari sawa byinshi ukunda kurwanya no ugari trebye ubukwe bw'igihe gito ariko bwabaye nk'ubukwe bw'umwana wa president bwari ubukwe bw'igitangaza reka twinjire mu rugo twinjireyo ubwo ubukwe bwararangiye bwiza cyane turabana tubana imusanze twatangiye urugo rumeze neza nyine abageni bose bararyoherwa nk'ibisanzwe yego ijuru ritoya muririmo ijuru ritoya kwezi kwa buki ishushu ibintu byinshi cyane urumva umukozi w'Imana uyu n'umukobwa Imana yakwiye kure umva ko amavuta yarabyaye iki bavuga ngo amata yabyaye amavuta ajya yego ndi kubivugwa ubwo twageze mu rugo hashize amezi atatu nahise nongera kugira cya kibazo kirisubira nahise mba paralize urutirugongo kandi icyo gihe nari narasamye ubwo nari nkisama urumva byari ibintu bitanyoroheye kuko iyo nabaga ndwaye gutyo sinahindukiraga sinanyeganyagaga ni ukuryama gutyo urumva ubwo ofisi yari umuhanuzi agomba gusenga ahora yagiye adahari umugabo ajya gushakisha kandi njyewe nanjye ntabwo mfite undiho urumva ndakorera bezi zose aho ngaho kandi urumva turi aba Jean Marie n'ibintu atari yarabonye ntabwo yarakuzi muri ibyo bibazo byawe yarabyumvise mu buhamya nagiye ntanga noneho arabibonye yarabibonye n'ibintu ntabwo byamworoheye kuko mu rugo byageze aho baraza barantwara baravuga ati reka tukujyane noneho tumufashe kubera ko aba yagiye gusenga abadahari tumujyane mu rugo bari baragarutse Gisenyi mama yari yaragarutse ariko bari hari kuri Pfunda ari hari gukora barantwara barabimubwira aravuga ati n'ubundi nyine byaba bimfashije kuko ntago nkunda kuba mpari wewe mumujyanye ajye kurwarira mu rugo nageze kuri Pfunda mama arandwaza kuko ntago nashobaga urumva bari babimenyereye barandwaje hashize nk'ukwezi ndeguka ariko amaguru still arakomeza abaparalize ariko urutirugongo rurakira ndongera ndeguka mbasha kurya mbasha kunyeganyega turavuga ati noneho ntago twazategereza ngo amaguru azakira ryari hari igihe nabaga ukicara mu kagari umwaka ibiri itatu kandi niko hari kuziraho ibindi ntawamenya turavuga ati tise kandi mfite urugo ngomba gusubira mu rugo no kwita ku mugabo ntago byari ibintu byoroshye nubwo nyine nari ikimuga ntashoboye kumwitaho ariko en fait nyine mbe mpari mbe ndi muri urwo rugo nubwo naba nicaye mu kagari mu rugo barabyaranja baramuhamagara aravuga ati sasa rero twabonye nyine ibyari byibanze kubateguka ikintu cyose bakimuzaniraho ariko ubu ngubu ari mu kagare yakwisunika akagera aha agafata iki biri kugenda bisubira hari ibintu byamworohera yakwicara akisunika akaganiriza abantu byaba byiza ngarukiye kuko n'abantu bari kubyibaza bakavuga se iwabo barongeye baramwisubiza icyo gihe baramuhamagaye aza kumfata na taxi voiture turataha tujya mu rugo
tugeze mu rugo rero ibintu byaje kugenda bihinduka numva nari nkikomeje kurwara muruko kurwara woremo nibindi bintu byinshi nahuriyemo nibintu byinshi nzabifatira ikindi gihe ariko ni ibintu byinshi bitari byoroshye kugezaho naje kubyara umwana waje kumubyara warakize bebe utakiri muri ubwo burwayi urumva narakomeje mba mu kagari inda igera ku mezi uza kwibaruka noneho ubwo nza gukiraho ngira uruhinja ariko mita nongera nsama nihuse kuko nasamye indi nda umwana afite amezi abiri nasamiye mu bisanza wenda wowe ntago bizi ariko ababyeyi bari kudukurikira bari kubyumva maze gusamira mu bisanza nahise mfata indi nda ariko n'ubundi byari ibibazo ntago byari ibintu byoroshye muri uko kubana kwanyu kwihangana kwagiye kuba kwishi cyangwa uhage hazamo cya kibazo cy'uko umuntu atakumenyereye atarakuzi icyo kibazo ntabwo cyagombaga kubura cyajemo cyane kandi nicyo cyabaye n'imbogamizi cyane hanyuma ubwo muri uko kuba se ntabwo byageragaho ugasanga umuntu arimo aragucyurira urabona mu rugo habamo ibintu byinshi abamo ibintu byinshi buriya ni uko utaragira urugo ariko abantu bafite urugo barabizi ibintu nk'ibyo ntabwo byabura umuntu ashobora kugashyiramo akagatamo rwose nyine ukabyumvira ahantu kuko nyine aba ari wowe uzi umusonga wawe ndimo ndabona uri kukumvira ahantu n'ubundi ntagake ako kantu uri kumvira ahantu n'urimo urakumva mu rugo habamo ibikomere byinshi kandi nanjye nagize ibikomere byinshi by'urugo nubwo ntashatse kubivuga kuko ndacyari mu mategeko ariko ubwo amategeko ntabwo abikwemerera yego kereka dukomeze tutice iby'amategeko nta kibazo ariko ubwo abantu barabyumva ntabwo byari ibintu byoroshye kugeza muri 2020 muri ya covid ya mbere aho n'udupfukamunwa twari tutaraza ari ibintu bikomeye bavuga ati nta bintu byo gusurana n'amasoko ari magacyura yibuka covid cyiza hariya byabaye ibintu bibi cyane urumva nari maze narasamye arimaze kugira amezi atatu n'uruhinja rwanjye rwari rumaze kugira amezi atandatu njyewe emi naricaye ndavuga ngo mana uri imana ishobora byose uri imana yankuye aha naha uri imana yampaye urushako n'ubwo rutagenze neza ariko nagiye mbona ineza yawe kenshi ndakwinginze ngo nungirira neza ukanshyira inzira gusa zo kuva aha hantu hari igihe ubona ahantu urumva yiriya covid ntabwo byari byemewe kugira gute ko umuntu agenda noneho ibaze mu rugo hari igisenyi ibaze ikintu cyari kungeza igisenyi cyari igiki ugifite n'ubwo burwayi noneho noneho urumva ndavuga semana nzava hano gute hari ukuntu ahantu hagera aho hakakugera aha ukavuga ati mana noneho nshyira inzira ukabona noneho wabuze n'uko uhava hari abasohoka nyine babona nuko njye noneho nari narabuze nuko nkaba nsaba imana ni ishuri rikomeye cyane nafashe turajuru yo kubisengera iminsi itatu ntwite ndi no konsa uruhinja ndavuga ngo mana nshira inzira wowe wenyine mana nshira inzira icyo gihe habaye ibintu bikomeye cyane byahise bituma ngenda mfite umusaza wanjye wa Musanze ni umu IT w'ibitaro bya Musanze bikuru we yabaga mu Ruhengeri aho muri geto urumva naciye kwa muganga mpita njye niwe ubwo aramfasha arandwaza nari meze nabi n'uruhinja n'umukozi wanjye turasohokana hanyuma aza kumfasha abaganga badushakira impapuro kuko nari ifite ikibazo gikomeye tubona uko tuza ngaruka mu rugo gutyo ngera iwacu gutyo ariko mbivugiye ko abakobwa benshi barahubuka kubera depression ndashaka gushaka byabaye gutya ariko ntabwo bazi ko nubwo ibyo bintu uri kwirukamo gutyo niko no gutandukana ari byinshi ni byiza abantu bagomba gushaka yemini nta nubwo wabwira umuntu ngo njye nagize urugo rubi wishaka kuko ingo zose ntabwo zisa ntabwo ushobora kubuza umuntu mu gihe rwaravugaye ko ngo nawe ubaka nka nyina hagati aho ngaho reka wenda tuvuge yuko urumva wabiciyemo ariko
twinjire kuri ku bintu bimwe na bimwe wagiye uhuriramo nabyo bituruka ku ngaruka zo kuba warahubutse reka tubyite guhubuka mbabarire no kuvuga gutyo byihuse ukajya mu rushako byihuse ese ni izihe ngaruka zikunda kubaho ya ingaruka bari nyinshi uriramo na byinshi ingaruka ya mbere urakomereka urakomereka maranga mutima urakomereka n'inyuma urakomereka habamo ibikomere byinshi ngaruka za mbere no gukomereka umuntu yakomereka te mu maranga mutima umuntu yakomereka kandi we wagiye wumva bikunze kame ya ya uvura bishakira uri kuderiza ingero zo umukobwa ya bikunze reka tubyite kubishegera yego abishegeye n'umutima wa myaka iri kugusiga hari ibintu uri kugupushinga kuba wajya mu rushako direct urumva umaranga mutima wakomereka ku buryo bwinshi munashobora kukubwira amagambo akubabaza munashobora kugucyurira rimwe na rimwe hari n'abakubitwa ni byinshi cyane abantu bahurira nabyo mu rushako ndetse bigakomeretsa n'abantu mwese nk'umwana ntwite nkurikije ibintu nahuye nabyo nubwo nashaka kubivugaho cyane nawe byamugizeho impact ku buryo n'ubu ngubu no mu mikurire ye ubu bibona ko byamugizeho ikibazo rya hohoterwa ryica rubozo ryose yarabibonaga afete emi mu rwaberamo byinshi ibyo byose amahohoterwa n'amayica bibaho buri wese bafite ibyo yahuye nabyo ariko ibintu byose wahurira nabyo mu rushako atari byiza ntago nyine biba ari byiza kandi n'umwana iyo umutwite ugahukagira iryo hungabana nawe bimugiraho ikibazo ubona ari nk'ikihe kindi gishobora kuba uhagira inama umuntu kuba atakwirukanyira mu rushako byihuse atabanje kubyigaho ngo afate umwanya babihereza igihe ikintu cyatuma nanone nagira umuntu kutirukanka burya eme hari ikintu tujya twirengagiza cyane cyane abarokore n'abantu dusenga tukavuga ngo Imana izanyubakira Imana yes Imana irubaka ariko inyurira mu muyoboro umwe witwa urukundo iyo abantu bafashe icyo gihe bagakundana bakagirana urwo rukundo burya uwo muyoboro ni w'Imana igira guti inyuriramo buraho gushobora gufata mikrofone utayicometse ku nsinga ziri buyihe umuriro ngo nurangize uyikoreshe wumve kiri buvuge hari ikintu ugomba gucomekaho kugira ngo wa muriro unyuremo mikrofone ivuge so rero nuko no mu gushaka ikintu abantu birengagiza ni ikintu cyitwa urukundo urumva ngushatse twihuse ntabwo twigeze tugira umwanya wo gukundana ntabwo twakundanye kandi urukundo ni fondasiyo yubaka urugo noneho abakobwa benshi muri iyi minsi bo umva yemi abe yujuje inzu abafite amafaranga abameze gutya ibyo by'urukundo bizakabyitaho ni ukuri kw'Imana nagushobora kunezeranwa n'umuntu mudakundana buriya kiriya kintu nicyo kintu cya mbere gikomeretse kubana n'umuntu mutakundanye ari wowe ntago mwishimira ari nawe ntago akwishimira emi kubabarirana biravuna ni ukuvuga ngo umuntu udakunda kumubabarira bikubera umutwaro kumwihanganira birakuvuna rero urukundo iteka ni fondasiyo y'urugo so ikindi kintu abantu bahuriramo warumbajije kikomeretsa cyane ni ukubana n'umuntu mutakundanye kandi nanone wabyishakamo kubera ibintu muhise mucamo wenda na kamere utazi na karakterizi utazi kubyakira bikakunanira ubwo nibyo narije guhita nkubaza uti ntabwo mwagerageje kubyishakamo hagati yanyu ngo mwishake mu rukundo wowe nawe ko urumva twege twese duhura n'ibyagezo urumva no muri iyo minsi twari turi kwishaka mu rukundo turi mu kwa buki twese duhuriramo n'ikigeragezo cy'uburwayi kigeragezo cy'uburwayi rero rwa rukundo ruba rutari rwafata neza rugahura n'ibintu umuntu atabonye atazi wenda no kubyakira nibite biza ko kanya urumva ntago ari ibintu byoroshye ntago ari ibintu mwahita mwishakamo ahubwo biragenda bikaba ibindi bindi ese uburwayi ukurikije imboneza ubona uburwayi bwo bwabaye intandaro yuko mwatandukana njyewe mbona ko yeah urwayi buri mu bintu byabaye intandaro na kumwe umuntu abateye ariko nabwo buri mu bintu byabaye intandaro byo kugira ngo urugo rusenyuke
ntabwo bwaba ari uburwayi nkeka yuko ari rwa rukundo rukiri nyene nuko batanakuzi urwo rukundo rudahari none rugahita rwiyongeraho ibyo bibazo by'uburwayi urumva no kuba wenda umuntu abafite ukuntu ateye nabyo biri mu bintu byatumye ku gutandukana kubaho yego watubwiye yuko muri mu mategeko mwa muri mu murasaba gatanya hari inzira bisaba binafata n'inzira ndende ndetse n'inyiko na leta yacu reka tunayishimire cyane yuko igigira ikabahereza umwanya wo kwitekerezaho iri gutindatinda mu mayira kugira ngo mwongere muganire mwebwe musubirane ashize igihe kingana gute mwaratse gatanya reka duheraho urumva hashize ubundi hashize imyaka 5 tutabana kurumva navuye ya 2020 urumva iri kugera muri 5 gatanya yo hashize igihe gito turi muri yo processes ntago cyane ntanubwo cyari cyangana n'umwaka mwaragiye kwa kagatanya muri cyo gihe mumaze imyaka isaga 5 ine ikaba ari aho ngamutarasubira na wari warakize noneho umeze neza nago habayemo kuba yagaruka ngo agusaba imbabazi ese kuba warafashe umwanzuro ukagenda wagiye ari uko wenda mutari mubanye neza bimuturutseho urumva nagiye kuko ntago twe tubanye neza kuko ntago wabubanye neza n'umuntu ngo fati nda utwite inda urumva ngo mugiye kugira umwana wa kabiri ufite n'umwana ngo ugende no muri covid ntago byari byoroshye niwe wakwirukanye en fait urumva emi icyo gice nzakigarukaho ariko habaye ibintu birebire habaye ubwo impamvu utabivuga nuko mukiri mu mategeko amategeko ntabwo abyemera nta kibazo noneho nyuma yaho mutarajya mu mategeko habayemo kuba yaza ngo agusanganira kubwira uti prize yaruka madamu kubake naje kwitekerezaho nyuma yaho haciye njyewe nyivayo nahise nkuraho na telefone yanjye ko njyewe ndi umuntu w'idesida nahise nkuraho telefone yanjye mara igihe kinini ntafite telefone ariko nongeye kwisubizaho yarahazi mugani wawe yarazi no mu rugo ariko nageze igihe nongera kwisubizaho hari amamesaje mfite yagiye anyandikira akambwira ati nisubiyeho rwose I'm sorry n'iki ariko uko kwisubiraho yavugaga no kuhe urumva nanze kubyinjiramo biri deep I'm sorry turacyari mu mategeko nzabijyamo ikindi gihe ariko urumva ibyo bintu icyo kintu cyabayeho ariko nyine ntago cyafashe bitewe n'impamvu nyinshi munababona nuko niki wabonye utari gushobora kuba utari kwihangana mu rushako urumva emi abantu bihangana bitandukanye kandi baba bafite n'amarangamutima afite ahantu agarukira hari umuntu ushaka kukubwira ati njyewe niyo banca akaboko ndi muri uru rugo ariko baranciye akaboko ukikarwihambiramo bitewe na situwasiyo y'ubuzima afite cyangwa bitewe n'urugero rwo kwihangana kwe n'urwo rukundo afite ariko njyewe ikintu nabonye burya nashobora kwihanganira emi njyewe nakwihangana umugabo wanca inyuma kuko nzi ko ni ku isi iteye abagabo badaca inyuma abagore ni bake mwumva bari abagabo ntabwo nshatse kubajyajinga ntabwo nshatse ariko ni bo bake la majorite ibyo ntabwo tubizi la majorite ibyo bintu byinshi bibaho nta nubwo nagira umugore inama ngo uza divorce kuko umugore umugabo aguca inyuma ariko divorce ni nziza nta nubwo ari nziza pe nta nubwo nabwira umugore ngo uza divorce kuko umugore gabo yakubwire nabi cyangwa se yakurakaje ibyo ni ibintu bibaho mu ngo abantu bagomba ntazibana wafete zidakumanya amahembe bibaho ariko hari urwego umuntu ashobora kubona akavuga ati ibi bintu mbigumyemo nshobora kuba nahasiga ubuzima bikaba ngombwa rero ikintu ngiye cyatuma nifata nkava mu rugo na igihe nshobora kubona ko ahantu nahasiga ubuzima kandi narajemo afite ubuzima bwuzuye byari bigeze kure none divorce ninde wayisabye undi yuko mwajya kwa kagatanya nkabonye ari ngombwa twabonye ari ngombwa nose urumva iyo abantu bazi neza ko badafite gahunda yo kuzongera gusubirana ku bana baba bagomba nyine kudivorsa divorce ntabwo ari nziza no mu bantu b'imana ariko hari igihe biba ngombwa ko abantu batandukana babona ko bitagikomeje
ukabona ko hari igihe azabamo ibibazo. Numva njyewe nabanje kuyimwaka, ariko icyo gihe yarahuze yari ari Kigali ni sinahita nyibona. Nyuma yaho rero nawe aza kugira ibituma noneho nawe ayikenera nawe arayinyaka. Ko byinshi ikintu nanjye kukubaza uti bibaye ngombwa yuko yemera guca bugufi, yaba harya babyita kwirega, akaza kwirega no mu muryango agasemba abazi mu miryango yifuze ko mwasubirana, wabyemera? Nubwo mukiri mu mategeko ariko ni ka kanya leta yabahaye kugira ngo mwitekerezeho, kuko idashaka tudakunda divorce tutazishyigiki habe namba, wabyemera? Ntago nabyemera, ntago nakubeshya, nubwo ngiye kubeshya Abanyarwanda ngo niyorobike. Ntago nabyemera, kuko nyuma yo gutandukana hari ubundi buzima yinjiyemo, nanjye hari ubundi buzima ninjiyemo. So afite n'izindi nshingano bitakunda ko ntago usibye n'izo nshingano. Umuntu mwabyaranye? Ya, umuntu twabyaranye kabiri. Impamvu bitakunda n'ibihe izo nshingano ni izihe kuri side ye, wowe ni izihe? Urumva kuri side yanjye njyewe naje kureba nsanga ntago twahuza, uko byagenda kose ntago twahuza, kandi ifite ibikomere byinshi nagize. Ari we wabiguteye? Yeah, sinzi ko nasubirayo ngo abihanagure cyangwa ntago mbizi. Ijambo ry'Imana ridutegeka kubabarira, njyewe narababariye. Nawe ufite wenda uko yiyumva kugira ngo nzajye mu ijuru, kuko nutabare barira ntabwo ushobora kubona ijuru. Ariko nanone ntabwo nshobora kongera kubana nawe. Iwe nawe aracyari single father? Ntiharya uko ni single father? No, ntabwo ari single father. Ntabwo ari single father, afite izindi nshingano. Niyo mpamvu afite undi mugore n'umwana. Mfate reka mvuge gutyo ko sibanga. Ya, bisa nkaho byakubabaje? No, ntabwo byambabaje Emmy, kuko njye navuyeyo. Njyewe navuyeyo mfashe umwanzuro nkufashe, kandi kuko navuyeyo kuko nabonaga ko ari umuntu tutazabana. So rero ntabwo byambabaje kuba afite umugore n'umwana ubwo yarishumbushije, ahubwo wenda avuga ngo yamugize amategeko atabyemera ko ntago gatanya yari yarangira. Ariko njyewe nta kintu bintwaye. Nose niba hari undi muntu bashobora kubana bagahuza, akaba afite bakagira n'uwo mugisha bakabyara, it's fine kuri njyewe, ni ukuri. Kuko n'ubundi ntabwo nari mfite gahunda yo kuzasubirana nawe. So niba hari abo bahuje, byaba byiza agakomeza akumva uwo munezero we, nanjye uko ndukunguku ndanyuzwe. Kuba muri mu mategeko ubu ngubu muri gushakisha divorce, divorce turayumva tugatitira. Divorce ntabwo ari ikintu cyiza. Emmy, nabwira abantu bose, hari n'abakobwa ngo bashaka ngo bafite gahunda yo gukora divorce. Ni ukuri ibintu by'iki gihe birarenze. Ngo umukobwa akagenda afite target runaka, ati umuhungu ntabwo mukunze, sinabana n'umuhungu ntakunze, afite amafaranga, turagenda. No mu rukiko ngo nibyo bintu bihari. Wumvise ko n'amategeko yahindutse yigabana, kubera ko baje gusanga ariyo target abakobwa benshi bafite. Reka niyo kuvuga abakobwa gusa n'abahungu. Ugasanga umutipe ari kuvuga turi ya mukobwa afite amafaranga, afite imodoka, afite inzu, afite amafaranga, njyewe nta kindi kinjyanye. Amategeko yaje kuba yabagongamo, barabyanariza byose namwe ibyo ngibyo byose? Twebwe nyine urumva ibyo ngibyo biri kuza ubu, bareba igihe gatanya zatangira. Ariko iryo tegeko ryatangiye muri uyu mwaka wa 2024 ko umuntu mutari mwamarana imyaka itanu, niba warasanze afite inzu ntabwo mugomba kuyigabana. Ibintu byaje guhinduka kubera ko baje gusanga ari byo bintu byeze. Rero ntabwo divorce ari ikintu cyiza, nabo bajya gushaka bafite iyo gahunda biragukurikirana imyaka yawe yose. Icya mbere usibye nawe, ujye ubanza urebe no kuri abo bana mufite. Uba uteye igikomere cyo kumva umwana azashaka papa akamubura, akakura azi mama gusa, ijambo papa atazi kurivuga. Wumva uzabyirwa aramute kuri mu mategeko, buri mu mategeko ya gatanya, kandi umugabo wakaba yarashatse n'undi mugore mutakiri kumwe, mutanafite na gahunda kuzasubirana, kuko wenda hari ibyo yangije yakomerekeje umutima wawe bikomeye. Ukuntu numva rero njye nzabyitwaramo ku ruhande rw'abana. Abana banjye urumva baracyari bato,
ikindi kintu abana banjye buriya eme nuko utabasanze hanyira kuri yabatembereje ariko ntago abana banjye bazi kuvuga ijambo papa nako akunda umwana agera kwa abana na sekuru akamwita papa abana banjye bazi ko sogokuru ni sogokuru kandi baramukunda pe bamwireferaho cyane bazi ko tatari tate ariko iryo jambo ngo daddy papa ntago nari numva umwana wanjye yari sihungabana ubwo ngo ubukuri cyaba ari hari buriya nuko batanamubona cyane kuko urumva hari abana batandu hari abantu batandukana n'abagore ariko ugasanga umuntu aza kureba abana cyane abana baranamuzi style ko ari papa wawe nubwo batabana ukigerageza kubabwira yuko hari cyango ubwo bigi batanamuvuze nta kibazo bigiraho se Toya na kibazo mbigiraho kubera ko mba numva urukundo babona rurabahagije. Hari igihe umuntu abanza kubyibazaho ukavuga ati kwe cyo umuntu adashaka kwimenyereza abana be ngo bamumenye cyane, bamenye ko ari papa wabo cyane, ariko ntago ibyo mbyibazaho mbona urukundo bafite rubahagije kandi ikindi bafite urukundo rwa sekuru na nyirakuru n'ukuri barabakunda. Kandi ikindi ntago nibakura bazamenya amateka bazajya no kumwishakira abana barakura bakajya kwishakira n'ababyeyi babo umva we naruhari wabigiramo abana banje ni bato urumva umwe afite imyaka 4 undafite 3 nago ari abana bari bamenya kukubaza ariko ugiye bazatangira kumbaza gihewe nzababwira ukuri babwira ngo papa wanyara hari abahana niba mpazi babwira ngo imiryango yanyirari sinshobora gukora ikosa yo gutandukanya umwana na se bimwe ababyeyi bavuga ngo aramushyiramo se ngo ngwa mu mwangishe bimarikise ushatse kuvuga ko nyuma y'iyo myaka 5 kuva mwatandukana ntagakuru k'abana azi ashobora kuba kazi ariko amara igihe kinini atababona ntago ababona cyane gusa mwebwe mujya munyuzamo mukaganira nkaho urukundo rwanyuze mbere Mas eu não é na minha que a ganhar a gusteira curita. Sim. O que é na rondo que é zero anura na nuru aí. Mas e quando não mano tá moco onze we não vou ganhar dinheiro de um vez. Quando não mano muda quando não é embi comam de zombi. Já na goba de churu não se ngamga kunta nyerja. Tu a kunta nyerjaris. Hagahe twagize gusa iyo mugize imana harabagira imana ariko nibake bihira ntago ari byiza harabagira imana winda bakagenda bakarwiyumvamo cyane igitsina gore umukobwa ashobora kuba mutamukunda ariko bitewe n'uko wamwiyeretse n'imbaraga bishyizemo bikazarangira gukunze ariko ntago biba byoroshye iyo mushatse mwembi mudakundana ngo mute mugirana cya kintu cyo guhuza agari ni byoroshye yego hatagira wenda umuntu gucira urubanza ngo impamvu n'izi ngizi wabisobanuye umuca macyo uravuga uti aho kugira ngo usige ubuzima ahantu hatakariza ubuzima wafatiye ya mbere ukigendera yego ubwo n'imiryango yarabunze igera gute kuko nago bifuzaga n'abashakaga ko mwakubaka ntihagire ukureba nabi cyangwa gutere buye oya nta kibazo niyo babikora biri mwese tugomba kunyura muri byose yego tugana ku musozo ane niki uza kubwira babakobwa babasore reka tuvuge babajene bacu bari guhita bumva bajya mu rugo batazi definisiyo y'urugo ngo niki nokuri icyo nabwira abahungu n'abakobwa mwirinde guhubuka nda kuvuga ijambo ngo forever is too long igihe cyose urumva mu mwasezeranye ngo tuzabana karamata rero ibintu by'igihe kirekire ni ibintu binini cyane kubiba mubabaye cyangwa ufite agahinda ntagaba ari byiza rero ni byiza ko ahogira ngo wirukanke ngo kubera ko abandi bari gushaka n'ukuri bari gushaka nyine buri wese afite samedi nkuko mutavukiye rimwe nkuko mutaboneye akazi rimwe nkuko mutagiriye mu mashuri rimwe niko mutagomba no gushakira rimwe buri wese afite igihe cye rero icyo nababwira ihangane tegereza umuntu uzabona kuko ukundi kwavuga ati uyu muntu ndi kubibona
kameme nago amenye umuntu ijana ku ijana ariko iyo ugize igihe kinini cyo gukundana n'umuntu kandi ukamenkinga shuwa koko ibintu uri mubizi birakorohera niyo yagira akakunaniza emwe kuko wagiye ufite gahunda uvuga ati uyu muntu nzamukunda uko bizamera koze ndabona arakara gutya ndabona yishima gutya nzabyihanganira uko bizagenda koze ni ukuri uragerageza ariko guhita ububuka ngo ni mariage kujyanye nago ibintu birangirira hari ku gatimbo muba mugiye gufata urugendo ubuzima hari ntago ibintu birangirira isi zabo tabyanyaza ntago ibintu birangirira muri ya modoka no muri ya etage uzi ko hari abantu benshi nzi baba mu ma etage ariko afite depression iri ku rwego rwo hejuru akakubwira ati ane umugabo wanjye niyo yasabasa akambwira ati wiriwe madamu ibyo byanyura ugasanga umuntu yirirwarira umugabo aramubwira ati sa amafaranga yaje gushaka nzajya nyagusigira ubundi nanjye njye muri gahunda zanjye ibyo bintu wabyishimira kuba abana noneho nk'uko nguko ariko bakaba bagikomeje kurwana no kwishakisha muri urwo rukundo nicyo wababwira noneho nk'ayo nk'umuntu abiciyemo kugira ngo ubahanure ikintu nabwira abantu babana bakirwana no kwishaka muri urwo rukundo nababwira ngo kuraje kuko gutandukana ntabwo ari byiza n'ahantu bishobora kubageza iyo hatarimo risque yo kuvuga ngo umugore umugabo kubita umugore kuko hari irani risque nigeze kumva n'ikiganiro Rutayisire yaravuze aravuze ati ibintu byose twebwe turagerageza tukabwira abantu ngo ni batanu ariko iyo hajemo ibintu byo kurwana abantu bashobora kuhasiga ubuzima batabizi kandi ibyo twumva n'abantu benshi bicana so rero niba hatarimo icyo kintu kandi hari mugerageze mu fighting don't give up mugerageze murwane ku rugo rwanyu murwane ku bana banyu uko byagenda kose nago bitangira byose ari byiza uko abantu bagenda bigana niko bagenda barushaho kumenyana kandi bagashyiramo n'ikintu cyo kwihanganirana kuko iyo urumva uhuye n'umuntu ntago mwakuranye wakuze kwawe yakuze uko afite karakteri afite nawe ufite karakteri zindi ufite so rero ntago mwahuza ijana ku ijana murakigana uzanyereka abantu bashobora gutandukana bamaranye nk'imyaka 15 cyangwa 20 cyangwa 10 sibo bake kubera iki badatandukana baba bararangije kumenyana hariya ni hahandi umuntu ashobora kuba yaravuze ati nowe ni umwana wanjye arakubagana akora aya makosa kuko ari umwana wanjye nta handi namushyira naramwakiriye emi aho ngaho nyine muba mwaramenyanye ingo nyinshi zitandukana abantu bakiri mu myaka mito bagishakana bakigana so courage mukomeze nyine umenye ngo iyi niyo defo ye uyakire gutya umenye ngo ni gutya kandi nukabane n'umuntu uvuga ngo nzamuhindura urahindura umuntu usura imana wowe gerageza kubana niyo ntuzeye wenda usenge yes imana izabigufashemo iguhe n'imbaraga zo kubyakira naho ntutegereza ngo umuntu azahinduka ibyo bintu ntabwo bibaho yego urumwe mu bo wagiye gushaka ababyeyi bakubwira uti nyaboneka mubanze mufate igihe mubyigeho hari ababyeyi bajya navuga yuko bagerageza kutaba badushyigikira ngo barwumve none twagaruka kuko byanze kandi baraduhanuye koko bakanga kurwakira ariko kubawe bakwakiranye yombi uranabashimira cyane kuri abo babyeyi n'icyo wabisabira bikunda kubaho ariko abana bahanuye bagaruka ugasanga barabaciye cyangwa barabakarabye mu kinyarwanda kizibaho ibyo bintu bibaho umukobwa yasubira iwabo akaba nk'itorosho y'iwabo akaba nk'umukozi we babo akagira akacyurirwa akabwirwa amagambo mabi abana be umwana yarira ati urwana rwawe rurarize ariko ni ukuri mwababyeyi mwe ntabwo ari byiza umwana wawe onfete kuba waramutanze ukamukorera mariage cyangwa se akajya gushaka ntabwo uba umujugunye emi still aracyari umwana wawe aracyari amaraso yawe ni wowe wamukuye mu nda umugeza kumugeze so kuba urugo rwanze cyangwa gushaka byanze wibona ko wabaye ikindi kindi kuko ntabwo wamujugunye keretse niba tugomba gushaka bakajya batubwira ati yewe mwa ndakujugunye ubwo birarangiriye no ntabwo biba birangiriye umwana bakira umwana mu rugo ahubwo irinde kumukomeretsa ababyeyi nk'abo bagiye birinda gukomeretsa abana ahubwo umwakire umufashe kuko aba yaravuyeyo nawe atariwe aba yarabonye byinshi bitamushimishije ahubwo umufashe kubana na bwa buzima kuko n'ubundi ntabwo ubuze imbere he n'ubundi ubuzima buba bugikomeje hari abantu bagira ngo gutandukana ubuzima bwabo buba burangiriye aho no
ubuzima bwawe n'ubundi waba ugikomeje kandi imbere haba hari amahirwe menshi haba hari ibyiza byinshi cyangombwa ni ukumenya uko binyuramo ukitwara neza kandi ukabyakira ane iyo depression nk'iyo ngiye umuntu ashobora kuyibana nayo ate akayekira ate urumva depression ikintu cy'ambere ubundi gitera depression cyane cyane nk'iyo ngiye umuntu aba yarahuye nayo abakobwa benshi bashatse bagasubiraho bagira depression abenshi bifuza kwiyahura akibaza se mana wandemeye iki akareba ibintu naciyemo mu rushako akareba nuko ageze iwabo akabikagenda akumva arashaka kwiyahura ariko depression umuntu uri muri depression urumva kugira depression nuko buri byiringiro fete uburi kubana nta byiringiro by'ejo hazaza ukareba rythme uriho ukabona ko ariyo rythme ubuzima bwawe buzakomerezaho nta yindi rythme y'ibyiza uzabona icyo nicyo bita depression nihungabana ihungabana agahinda gakabije ukumva ko ubuzima urimo ako kanya donc nupfumura amaso gumve ko buzahinduka ukumva ko ari ubwo uzaba mupaka ugahita wumva ko rero kugira ngo ubikemure urashaka gupfa ubuzima bwawe butazakomeza gutyo kandi nukuri igihe cyose haba hari ibyiringiro haba hari ibyiringiro yuko eje ibintu bizahinduka na buri kimwe cyose kibaho kubwa impamvu yes kibaho kubwa impamvu so rero iyo umuntu agize depression agatekereza gutyo kandi akigunga wenyine akihererana bya bintu ntabashe kubisohora muri we ngagira uwaganiriza ntabashe kugira ibyiringiro ngo ajye mu mana asenge imana yonyine niyitanga ibyiringiro emi ashobora no gupfa cyangwa kwiyahura rero ikintu cyagukora muri depression bafashe kuko urumva nibeshi cyane ushobora gusanga bari guca mu rugendo ndo waciyemo none wowe biranakabije cyane ubwo niyo mpamvu dushaka yuko ubishyiraho umucyo bikaragira rero ikintu cyagufasha gukira depression kugira ngo utaziyahura tukakubura kandi ukajya nikuzimo nta muntu wiyahura ngo abone ijoro ikintu cyambere nukwisohora muri wowe isohore ishaka umuntu bya byose nubwo bavuga ngo ntitukizera abantu ntagushaka kubura umuntu wawe emwe wowe cyagufashije gukira nukuvuga ari ku mutima wawe njyewe ikintu cyamfashije nge nageze aho usibye na depression y'urushako depression nagize bwa mbere mu burwayi kuko nabanje kugira depression nkibaza kubera ikimeze gutya kuko icyo abandi bashobora kurya ko abandi bajyaga kurya baratekaga mu rugo njyewe nkabibona kuko amenye afatanye nkajya kwihisha kumva gahumuro ako gahinda kakakwica kavuga kubera ikimeze gutya nakoze iki ukumva urashaka kwiyambura ubuzima ko nta bundi byiringi uri kuba nari gutyo gusa bizamera kandi ubona imana ikwanga ubona isi yose ikwanga ubona nyine uri wenyine none rero ikintu cyamfashije cyambere hari mu bishop itwa Ahimana Auguste no bishop w'abangirikani ndamushimira icyo gihe yankuriye ku ishuri ndwaye meze nabi aranganiriza arangije arambwira ngo ane nanyuze muri ibi yampaye ubuhamya ubuhamya bw'ubuzima yagize nawe yagize urugendo rutoroshye arangije arambwira ati none dore kugira ngo umuntu akomere abanza guca mu bintu bikomeye akenshi abantu bagera ku nzira y'ubutsinzi baraba barabanje kunyura mu nzira yaruhije arambwira ati do aka kanya ndi kukubwira ibi byari ibintu biteye ubwoba arambwira ati none do ndi bisho ubu mbasha kubwira abantu imana duraho imana yangejeje so rero nawe wagira ahantu imana yakugize impamvu uri guca muri ibintu none anganije ambwiye ubuzima bwe burya abantu bababaye bashobora kugendana barumvikana abantu bahuje ikibazo none numvise ambwiye ubuzima bwe yatumye nifungura fete ndifungura mvuga gahinda kanjye ndarira ndarira uko nguko uri kwifungura wisohora wisohora uri kubohoka gahoro gahoro ikindi cya kabiri kugerageza gushaka ibintu uhugiraho ubundi iyo ufite depression ni bibi kwicara wenyine ni bibi kwigunga ni bibi kuko cyagiye witekerezaho birwanya ibintu byatuma witekerezaho yes birwanya niba ukunda siporo jya muri siporo niba ukunda gusenga ahari kirse hose jya gusenga niba ukunda kuririmba niba ukunda music shobora gutera mu matwi wumva gerageza ushaka ikintu cyose gikokipa kitaratuma witekereza paka igihe uri businzirire ibyo bintu nabyo bigira gute nabyo bigafasha ikindi kuba mu mana emi abantu benshi ntabwo babyumva ariko kuba mu mana hari amahoro bitanga ntabwo ushobora kwiyahura uzi imana abantu benshi hari igihe batazi imana abapagani hari igihe depression imufata akajya kwiyahuza inzoga
yagera no muri izo nzoga akabahakuye n'icupa ryo mu mutwe akabahahuriye n'ibintu byinshi ariko abantu bazi Imana ajya kwiyahura mu rusengero akavuga ngo akaririra Imana none ugasanga asomye umurongo uvuga ngo eleganze ibyo nibwira nzabagirira nibyiza sibiri kugira ngo mbare mu mutima iryo kintu akagitahana nubwo bamwita umusazi nubwo bavuga ngo ibyiringira ababifite Yes. Kandi ntago umuntu ufite depression z'Imana abatandukanye n'umupagani. Yego cyo nicyo gisubizo cya depression urumva no gukora ibyo byose kugira ngo urwanye kwihugiraho witekerezaho. Yes, urwanye kwihugiraho witekerezaho wifungure uganire uvuge ibikurimo ushaka umuntu wimenekera ko ntushobora gukira ugifite ibintu bikingiranye mu mutima wawe. Wakira gute ntago bishoboka. Ariko kwa kundiri kubivuga biri kugenda bisohoka. Mboneraho Emmy no kubwira wihangane gato hari abantu batazi gutega abantu amatwi. Emmy nkaza nkakubwira ndi kugira ngo byibuze untega amatwi. Hagira ngo untega amatwi hari umuntu ubukeneye kukumva gusa umutega amatwi akaruhuka. Akaba vide muri we akamera neza agakira no gukomereka afite ariko gasanga umuntu araje arakuvuye uhise umubwira ati no namwe murakabya ama sibyo ni bya dana atarukoze ibintu ngiye nanyuze ati rwose oya gerageje utega umuntu matuki kabone niyo ari kumva ari kukubwira utwana utuntu dutoya nyine kurusha ibyo wanyuzemo utega amatwi akeneye kumutega amatwi akaruhu yego ane ubu hari umuntu ushaka rimero yawe kugira ngo muziganirire muri ubwo buryo umutega amatwi wayimuhereza noneho tukaza bo ukaza no kutubwira yacano yawe niwe abantu bajye bagukurikira nawo baze kukuboneraho murakoze cyane Emmy mirangi ni 0789 8883 55 dasubiramo 0789 8883 55 hanyuma cyane yanjye yitwa Iradukunda Anne ngira ibiganiro ngira udukuru twinshi dutandukanye ushaka wajyaho ugakora kuri subscribe ukagikomeza gukurikirana ibiganiro tugira yego Anne niko turi kumwe rero by'umwereko reka dukomeze kuhumuriza abantu bose bari kunyura mu bintu bibagoye byinshi cyane mukomeze kwihangana mwumvise umuti w'ikibazo igisubizo cy'ibibazo bimwe na bimwe nago bikoresha mu kurwanya ihungabana na cya gihe washomerewe kugira ngo we gufata umwanya cyane witekerezaho wabikora wakora ikintu kigushimisha muri wowe cyane kintu kigushimisha wowe urakizi gikore urakizi yes gikore nubwo kidahenda gikore gikore Tastiri ukunda gusohoka soka ariko ugerageza urwanye uko kwicara ngo witekerezaho ugira agahinda kakurenze ngiye kujya munsi rwari turi kuri depression mwumvise ingero nyinshi cyane twagiye tugarukaho byinshi cyane nabwo twifuza gatanya nakiza kagatanya n'abandi buri muri divorce ariko mukaba muzi yuko wenda mwabanye ariko atigeza gukomeretsa cyangwa gukora ihoho iyica rubozo riteye ubwoba please muzicare muganire nibwo yabikora gutyo ariko ugasanga arategereje ntabwo yigeze akora andi marorera cyangwa ngo ajye gushaka undi akakubwira ati narikosoye uzamuha imbabazi kandi mwabyumvise kuri we wafite fact nyinshi cyane na mpamvu Iradukunda Anne reka tukushimire murakoze cyane Imana ibahe umugisha Emmy reka dushimire umwe wese twabanye naho ubutaha